Urashonje? Uheruka kurya ryari? Uyu munsi ni uwa karindwi cyumweru kirashize. Ubwo se ufite akabaraga? Kubera Imana. Ese ni iki cyatumye uza kwicisha inzara hano? Bigaragara igihugu kirimo kirazana Covid. Turabikunda tukanabakina. Ariko muri abo barwanyemo Covid harimo n'ibisambo. Uravuze ngo abantu barwanya Covid harimo ibisambo? Harimo n'ibisambo. Ntibihugu ngubu. Buriya mbega hari ukuntu umuntu ashobora kuvuga ibintu ntibyumvikane. Itegeko rya minisitiri aravuga ati ngewe muzajye mugenda gutya muri iki cyumweru mugendemo gutya. Hakaba hari n'abandi bajya kubibyaza umusaruro kandi bitwaje kurwanya Covid. Ibyo bintu ntabwo navuga ngo ni minisitiri yaba yatumye. Ntabwo navuga ngo ni perezida yaba yatumye. Sinavuga ngo ni meya cyangwa gitifu. Sinavuga ngo ni hehe. Ariko cyane cyane inzego z'umutekano tuvuze nko ku nkeragutabara. Ibyo bintu abagenera nabo bazabibona ko hari ababaye babi mu buzima mu byo bakora kandi bitwaje igikorwa cyo kurwanya Covid. Hari abagiye baba babi aho dukorera, hari abambereye babi, hari n'abamfashije guhomba mu bihombo nahuye na byo. Abantu bagufashe guhomba? Nk'abo ngabo nk'abasengeye ku Mana nkajya kubarwanya nabaye nkabo. Kandi ubu mvuze inzozi ngewe na rose hari umuntu ushobora kuzigira business. Ngewe bikaba wenda ko nagumuye abantu cyangwa nabigishije ikibi. Ahubwo icyaruta ni uko najya gute nasengera bya bintu bibi bikavaho. Aho ukabanza ukarya ariko basi tukaza kuganira ufite akabaraga. Naho iby'imyenda byo ntabizi ko wagiraga imyenda myinshi nayo se barayisahuye? Urakoze. Amafaranga ninjye n'ayanjye cyangwa ndakugarurira? Oya n'aya wayo ngayo yose feel free ubundi tuganire umenye ngo mukazi uza kudufata. Noneho twaganira Imana irakoze kubwira ifunguro ubashije kumpa sinari naryiteguye. Nahemi warimpaye sinari nzi kanibuka ariko hanyeretse ko ari inshuti nziza. Umuha umugisha kandi umusubirize naho yakuye kandi n'abandi bafite umutima wo gufasha abandi nabo ubakomeze ubahe imbaraga zo gufasha. Iyi si iri mu bibazo, iyi si iri mu magorwa, iyi si ya korona, iyi si y'agapfukamunwa, iyi si nk'uko namye bibabwira neza murabizi neza ko n'umunsi nagomba kuza kujya kureba aho umwami karahe ishobora kuba yarabitse kuko murabizi neza ko asobanura ngo ngeze aha ngaha muri lokalitiye nsanzwe mpagera kenshi twakoranaga aha ngaha murabizi neza uyu muryango ni uw'abagamo ariko turabona ewana usanzwe ufunze cyane ndabona abagabo basigaye bicara ku muryango wa kampe umunsi ameze neza ameze neza niwe usigaye uri na se inzu umwami karahe shababi ese umwari ko wafunze umugani ko nzafashe isi si wowe wenyine natwe tumaze icyumweru twara amaruzi umwami metero n'icyaka cyaratwishe ni wowe muntu waduhaga icupa ariko twara amaruzi umwami eba nakubeye tumaze icyumweru niyo maze icyumweru uza hano nta mwami metero twara amaruzi wacu noneho nubwo urahamurindiriye kuko akundi wese yabuze ngo bazaza rero ari njye hano sobe ko nifite n'akabanga ugatinze kureba ibyo kunywa arambwira ati kuva cyane ubu nanjye narimagaze ndi kwibaza umuhetero wacu yagiye byagiye ariko nk'abantu bamwe muri karitsiye ahantu muba muzi neza amakuru wumva hano abakurenga niba yarimutse cyangwa akaba atagikora nk'aho umusaza amakuru baheruka kumva ni uko bambwiye ngo metero yagiye mu butayu nimba yaragiye kuririmba nimba yaragiye gusenga ngo yagiye mu butayu asanzwe asenga se ntaba amubeshye ariko ngo ari mu butayu mbese neza ko zijyanye bizi se wa musaza ubwo nimba yarikora firigo ariko ibyo byose yarayisize ariko yagiye mu butayu cyangwa nzi iki bampaye amakuru ati mu butayu wandangiye hano ubwo butayu buri hano iyo wowe nugerayo nzi ko utari umugore wowe gerayo ntabwo uri umugore ahubwo nanjye narinkomeje eba sucika wanjyanye muri ubu butayu ubwo butayu nanjye ndi kubona ati ni iyo ngiyo ariko mu butayu twareba ukuntu twajyayo tukanamushaka
Bona cyo wakoze kumukuru meza. Bana ari umusaza. Ngo ngugo wowe nago amubura. Ngasanga hariyo abantu bangi aho bategereje umuntu. Ntabwo byo cyo cyo kumukuru. Aka Guys, this is special TV. Ngira ngo mwabonye neza ko byatugoye cyane ariko sugize amari ko turageze dusanze gifite na kuka gakya. Atubwiye ngo amaze iminsi ibintu byose hano mu Rwanda. Atarya tunywa n'umubona neza hano afite nuza shop afite na Bibiliya ikintu turebe na Bibiliya ahangaha niba ntagatifu ku bantu basenga ingi barayizi. Musaza ameze nabi kugeza naho imyenda yose yamucikiyeho kubera ukwege. Wasimvire uko ari kugeza muri rwe ugasanga ari ku mpeshyi ubu ngubu imvura ibiri kugwa ko umeze imvura ntabwo ejo tubikene tufite muri iyi minsi imvura ntabwo tubikene dufite muri iyi minsi ati saza ati ngiye byarancanze kandi duhera ko ari umuntu ukomeye cyane nk'umwami wa Karubaye none ibyo nibyo byose yarabiretse yaje mu ishyamba ese azagezaho no kuzageza ryari ntudasubizwa Imana irasubiza cyane cyane wihanganye nanjye namurare zose wari ufite ubu byararangiye neza nta kabura kugifite imbaraga ni nkeya ariko ndazifite ku buzima butike yawe yagiye hese butike nawe biriya ni byinshi n'ubundi nabonaga n'ubundi nayo yarahombye nayo n'ibicuruzwa n'ibindi byose gusa icyo nzi cyo nari narayisize yarahombye basize yarahombye abantu se bazantu bagiye ntabwo baza ahubwo ntangajwe n'uburyo ngeze abe na butike yari iri muri kereti nayo ureba ibibazo bya korona nayo yarahombye imyaka kereti y'abantu nayo mfite urabona n'ibibazo by'ubukene nyine utiyambaje imana kuko muri iki gihe nta muntu ufite imbaraga zafashwe rero ni ukwiyambaza imana ni ukwiyambaza imana waje gusenga ariko nsanze waje ugunye biriya telefone ye hariya capuri hariya nta mbaraga ugifite zo gusenga imbaraga zirahari nk'uko umubiri hari igihe unanirwa
Mana ni aku ayak orang itu. Nak lebih jadi kan. Tukir ni esa usaha nak cuci cuci. Wajib ze ubu cene kuvari tayar kujero fatum lanjut aku gati reka jam mutai. Ba, ubu cene kan lebih curawan ni ada yang cuci. Ebo, nuri kujera ni cewa amarira hari kurang bazar makam. Baru aku cewa ni makulu mizra makam bomen cuci sa. Ata jadi bisu bisu. Nah ini ko iman cuci je na uzen abon nak faham. Jangan kamu nak syati, nunggu minyak makukus, makan. Kau sudah suruh jangan. Basi, nak aku nak kubur ini dah beri nama tu basi aku. Aku kamu faham kerja aku kubura. Kebila hana bonyer tu bising guru cemeri cici cie, tu aje tu nyuramu. Nak aku kamu faham kerja macam ni ya, kerja kubur ini aku kawan tu kerja, ada aku basi tu kerja kubur ini aku fita kawaran. Aku jimnyenda tu. Habis kau jaga minyak minyak cina, awak sebara isah wuih. Pasti kan kamu mengalami. Mana rakus. Amatang kan minyak, naya anje, jangan tak kubur. Oh ya naya, awak yang kau se feel free, awak tu kau ni, awak minyak kamu kau ini. No, tak ada. Nanti rakus, irasu bisa. Yang ni saya nak kari payah. Rasulis, bukan ini pun. Kalau berbarang kita ni kosa. Ia yang dah itu yang kurang ni panah. Ayo kita cakap berapa? Ah, bantuju kerja please. Bantuju kerja. Kalau kerja orang ini zaman ini zako, ugomba kuza kuva mau tayu no mums. Dalam zaman kami boleh ibu ibu jauh seru kukoresha hingga. Rekan betul hari kerja orang menye neza dah zako kuza dalam rukwa husan skuba. Kerja orang bantu menye neza kau. Amasirikari disipuni yini mbunda yange turirampashije mbonye bitanu hari byiteguye urabona wabari imbondo uje kugirwanisha akaguti nabandi bantu baze kuza kugusanga mahanga runo rugamba uyireba nayirere runo rugamba rw'umubyeyi kiramabiye nini uboniye nandi kuvuga none na namusabye nifungo ari none kuri rero ntabwo n'ikigire akamara. Umusare katwihute noneho tugire neza wende wende mufrango zaza kuza kujya nibira nago umuka nayipanuro ndaza kujya guha free free nayo kujya nayipanuro ndaza kujya guha nta kibazo ariko utugire neza kizaje mu gatara mwana wa mutati kontamini dauri mishu sino rya ryuba ko ingoma yawe yagira hose icyo ushaka gikubumutse uko gikubamije ifunguro ritungure dyo none tubari bicumuro byacu nkuko natwe tubahora baducumuyeho. Amen. Nyagasani, urakoze kubwira ifunguro ubashije kuma sinari nagiteguye. Nahemi warimpaye sinari nzi kanibuka. Ariko anyeretse ko ari inshuti nziza, umuha umugisha kandi umusubirize naho yakuye kandi n'abandi bafite umutima wo gufasha abandi. Nabo ubakomeze ubahe imbaraga zo gufasha. Iyi si iri mu bibazo, iyi si iri mu magorwa, iyi si ya korona. Iyi si yagapfukamunwa, iyi si yagapfukamunwa, iyi si igoye cyane, iyi si kuyibaho biragoye, ariko sinari niteguye ko ndi burye ubuzima bw'umwadatatu. Amen. Sa noneho tubwire ni icyo tunyuze aho ngaho muri iri shyamba. Mungkin orang ceroboh tanah yang dimukisin, mungkin aku dipegang lagi. Mungkin orang dokter singgal kubur. Kan dokter aku belum cuma kubur hingga. Dan jadi senjata syurga. Dan jadi senjata syurga. Bok tu kau sih mengami karuaji. Wasu imun sih mengami wahun sih jihuku awak ceroboh mengam. Imun sih aku mengami sih jihuku. Aku munsi wanitanze nkamara icyumweru nkariye nitangira abantu basenga mu bintu by'ubutwari birenze ubwami bw'abayaho. Ni ukuvuga ngo uri gusengera abantu basubizwe iki? Ikintu cyo gusengera abantu basubizwe turi mu bibazo bya korona bitandukanye. Turi nko mu ntambara ikomeye kandi irenze n'iy'amasasu kandi abantu bayikinisha birakabije. Birakomeye biranagoye n'ubu buzima buragoye rero nafashe umwanzuro no kujya gusengera kugira ngo ibi ngibi
uvuga ibintu bikurwaho mu by'ukuri ni iki uri gusengera abahanzi uri gusengera u Rwanda muri rusange tumenye ngo wahagurutse gusengera u Rwanda ni iki muri rusange uri gusengera iyihe munsi ni isi muri rusange iki kibazo cya corona kifashe isi yose ariko kigeze ku bantu kigera ku bantu bamwe kigakabye kandi mvuze inzozi njyewe na rose hari umuntu ushobora kuzigira business njyewe bikaba wenda ko nagumuye abantu cyangwa nabigishije ikibi ahubwo icyaruta ni uko najya gute nasengera bya bintu bibi bikavaho nta n'uwo bihungabanyije nta n'uwo byiciye ubuzima ariko hari ababaye babi mu buzima mu byo bakora kandi bitwaje igikorwa cyo kurwanya covid hari abagiye baba babi aho dukorera hari abambereye babi hari n'abamfashije guhomba mu bihombo nahuye nabyo abantu bagufashe guhomba mu bihombo nahuye nabyo ni ikintu gikomeye cyane nk'abo ngabo nk'abasengeye ku mana nkajya kubarwanya nabaye nkabo ahubwo nasenga imana kuki nasenga imana ngo nsubizwe ko nahereye kera nizera imana avuga ati kuki nasenga imana ngo nsubize niyo mpamvu ibyo byose nabitaye kandi nzi ko n'imana yatangiye kubikora abona nariye nabonye ifunguro nariye n'imana yatangiye kubikora ubwo rero n'ibindi bizakunda kandi bizashoboka bitewe no kwizera mfite hari ikintu uvuze neza utigeze usobanura neza nk'uko ngo hari abantu bagufashije mu bihombo ni gute umuntu afashe undi mu bihombo ni ukuba wahombye akagufasha akagushyiramo inkunga cyangwa n'umuntu uguhombye uko bigaragara igihugu kirimo kibazo cya covid turabikunda tukanabishima ariko muri abo barwanyemo covid harimo n'ibisambo uravuze ngo mu bantu barwanya covid harimo ibisambo harimo n'ibisambo buriya mbega hari ukuntu umuntu ashobora kuvuga ibintu ntibyumvikane itegeko rya minisitiri avuga ati njyewe muzajye mugenda gutya muri iki cyumweru mugendemo gutya hakaba hari n'abandi bajya kubibyaza umusaruro kandi bitwaje kurwanya covid ibyo bintu ntabwo navuga ngo ni minisitiri wabibatumye ntabwo navuga ngo ni perezida yatumye sinavuga ngo ni meya cyangwa gitifu sinavuga ngo ni hehe ariko cyane cyane inzego z'umutekano tuvuze nko ku nkeragutabara ibyo bintu abagenera nabo bazabibona ko hari abantu bagenda bakabibyaza umusaruro igihe abandi bari kurwanya covid hakaba hari n'umuntu uvuga ati turangana ubwo twangana rero ibintu nzabyitwaza navuge ko nta n'agapfukamunwa afite ni umufungo kandi wenda yaranakambaye uravuze ngo barahombejwe na bamwe mu nzego z'ibanze bo bibaho naguhaga urugero ni urugero bibaho naguhaga nk'urugero nk'ibishoboka urumva ibyo bintu nka wenda nka minisitiri abyumvishe nawe byamubabaza nk'umuntu uterana avuga ati njyewe ndi kurwanya covid ndi kuvuga ati abanyarwanda babeho neza kandi n'abandi bajya guhohotera abandi bitwaje cya kintu nabuze nkawe nawe yajya ashyiramo akantu karengana uyu muturage kuko wa muntu atumye hari igihe agenda akakanika abandi yitwaje icyo ari cyo kandi akabarenganya bigapfa ubusa icyifuzo cyabwo cyaba ari ikihe icyifuzo cyane nyine hari ukuntu minisitiri yigeze kuvuga neza avuga guma mu rugo y'ubushize yagize aravuga ati nyamuneka hari n'abafungamutwe abo bantu mutakubita abaturage mutababaza abaturage nk'iryo jambo rimwe ryigeze kudukiza riguma mu rugo irangira ridukijije nawe rero najya ashyiraho itegeko avuga ati muri iri tegeko ariko ashyiraho n'akamwe ko kurengana uyu muturage ibyo twabikunda cyane ntabwo mvuze ko ashyiraho kuturenganya ariko harimo benshi ese uko umunyarwanda yisanze kubera ko dufite ubuyobozi bwiza ndabyumva nubwo biciye ku ruhande bishobora kuba byarakubayeho wenda warahumizwa namwe mu nzego z'ibanze bari gukirinda mu bikorwa amategeko yo kwirinda covid kandi nabyo bagomba kubikora wenda bakaba barakoresheje uburenganzira bahabwa mu nyungu zabo bwite kubera iki waba utaratanze ikibazo ahubwo ukayoboka inzira y'ishyamba ugiye mu masengesho mbona kano kanya
kama kani hapo na kuna ministry kuna mugani dize ibindo sina kula na president sina kula na mayor yewe kano kanya inzego si ubuyobozi bwacu buradukunda ni byiza ariko je yabona ninzi na abanyebundo uravuze ngo abanyerondo barakuzengereje mbega ubwo nakaciyemo bibaho ariko hariya nabo bagira igihe bakavuga ati abanyarwanda ikintu cyarenganyije hose kiranamuhumbya ahantu bakavuga ati noneho hari abantu nabo aba bantu nabo barebwe kuko twasanze ko bafite amarangamutima menshi yo kwikunda twasanze ko nta bantu bagomba kugira bagire nabo itegeko ribagenga ku muturage bibaho uburenganzira bwose ku muturage kuko bagera ku muturage akarimo abo barenganye nyine natwe dukora business urabizi ariko mana umunsi umanza arakubita tentire kuko wazikuyemo zose byararangiye ubu ngubu ntabwo gishinga tentire byose byarahindutse anayo nsigaranye muyo naringiye niba ugifite umwanya niba ugifite umwanya mu butayu niba ugifite mu butayu bwawe nzahita njya kwiyogoshesha ubu ndayasigaranye ariko urabizi reka nkongere n'andi uzabasha kwiyogosheshamo ariko ugerageze uva aha ngaho ngira usigaranye ubusanzwe ngira ngo andi mafaranga 5,000 ngira ngo ngayo amuzi kuza kuba aribyo ndetse kuza kuyaguramo ibyo ngibyo ngereka nkomeze aya yose ni ayanjye njye kubwira abanyarwanda ko umwami Karura ibintu byanze akayoboka iy'ishyamba n'ibyo inzuki zitazakuriramo igihe mbona ndi zirimo zirahova hejuru yanjye nzabambwirire ni hejuru ni hejuru hari imana ikintu cyose mu kwizera imana kandi ntiduteshuke gusenga ko gusenga ni byose nidusengeye covid izavaho kuko abadogiteri igihe bamaze bayirwanya nayo yarabananiye n'uyirwanya wese ukarwanya covid biragaragara ko bimaze igihe kinini byananiye tugana imana twese dusenga imana dupfukamira imana kandi byose biri gukunda iyi korona izavaho kuko ntawifuza kuba mu buzima bwa korona buratugoye urakoze cyane yes banyarwanda akazi umugani wa wahundi ntabwo byoroshye cyane umujyambwe n'ibibazo bikomeye cyane ahitamo kugera ishyamba byatugoye cyane twagenze imisozi nk'uko mwabibonye neza ariko tumugezeho kandi tugana neza tuvuye ibibazo yahuye nabyo reka twizere neza ko umugani w'uko nzi ati nzava mu ishyamba iminsi nihaye imaze kuri ndwasiga mwe nihaye umunani uyu munsi irimo irarangira reka twizere neza ko ntitubona yanasubiye mu buzima busanzwe yavuye mu butayu bwiwe nk'uko abirimo ntabwo tugiye kumuvanamo kuko n'icyemezo yafashe kandivuga ngo umugabo yafashe icyemezo ntabwo agomba kugendera atakigezeho wenda tuzagira n'amahirwe ko twakongera kumureba ese ibyo yasengeraga byagezweho ku kigero kingana gite ni special tv mukuru cyane reka kumenya ni special news ifashe nkuko nabyo bibabwira neza murabizi neza ko n'umuzi agomba kuza kujya kureba aho umwami Karura ashobora kuba yarabitse kuko murabizi neza ko asobanura ingiza ngaha muri lokalitiye nsanzwe mpagera kenshi nsanzwe mpagera kuri kimwe muri ibyo bintu twakoranaga aha ngaha murabizi neza uyu muryango ni uw'abagabo ariko turabona ko abantu usanzwe ufunze cyane urabona abagabo basigaye bicara ku muryango wa kampu umunsi ameze neza ameze neza niba usigaye uri na serivisi nziza umwami Karura shababi ese umwari ko wafunze umugani ko mpora nzafashe serivisi si wowe wenyine natwe tumaze icyumweru twara amaruzi umwami tereduwe n'icyaka cyaratwishe niwe muntu waduhaga icupa ariko twara amaruzi umusaza eba nakubeye tumaze icyumweru iyo maze icyumweru uza hano nta mwami metere twara amaruzi wacu noneho nubwo urahamurindire nka kwa kundi yose yabuze ngo yewe nari njye hano si wowe ko nifite n'akabanga mvuga ati nze kureba icyo kunywa arambwira ati kuva cyane ubu nanjye nari mpagaze ndi kwibaza umuhetero wacu yagiye byagiye ariko nk'abantu bamwe muba muri karitsiye ahantu muba muzi neza ubushakabonye bukanyumva nk'amakuru nta makuru wumva wenda babwira wenda niba yarimutse cyangwa akaba atagikora nk'aho umusaza amakuru baheruka kumva ni uko bambwiye ngo metero yagiye mu butayu nimba yaragiye kuririmba nimba yaragiye gusenga ngo yagiye mu butayu asanzwe asenga se ntabwo amubeshye ariko ngo ari mu butayu mbese ni zo zijya bizi se wa musaza ubwo nimba yarikora firigo ariko ibyo byose yarayisize ariko yagiye mu butayu cyangwa se bamaye amakuru ati mu butayu se wandangiye hano ubwo butayu buri kwa iyo wowe nugerayo nzi ko utari umugore
wowe gerayo nabure mu buri ahubwo nanye nari nkomeje seba suti kwanjanye muri ubutayu ubwo butayu nanye ndi kwati niyo ngiyo ariko mu butayu twareba ukuntu twagera tukanamushaka bona cyo koze ku mukuru meza bana ari umusaza ngo ngugo wowe nago wa mubura sanga hariyo abantu bangaba babategereje ngo ntabwo afite cyo cyo kumukuru I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Uyu munsi wa karindwi cyumweru kirashize ubwo susa akabaraga kubera imana ese icyatumye uza kwicisha inzara aha ubukene nibwo bwatumye uza kwicisha ibyo byose none se warasubijwe igihe wahereye uri gusenga tubwire ujya kuzana warose I'm going to go to the house. Hasenga abantu bakennye se? Guys, this is Special TV. Ngira ngo mwabonye neza ko byatugoye cyane ariko sugeze amari ko turageze dusanze gifite nakuka gakya. Atubwiye ngo amaze imitsi ibintu byose hano mu butayu. Atarya tunywa, mwabona neza hano afite nuza, afite shape, afite na Bibiliya, afite na Bibiliya aha ngaha, ni byo ntagatifu ku bantu basenga inji barayizi. Ariko musaza ameze nabi kugeza n'aho imyenda yose yamucikiyeho kweri kweri. Wasi imvura uko ari kugeza muri rwe ugasanga ari ku mpeshyi ubu ngubu imvura ibiri kugwa ko umeze imvura ntabwo ejo tubukene tufite muri iyi minsi imvura ntabwo tubukene dufite muri iyi minsi ati saza ati ngiye byarancanze kandi duhera ko ari umuntu ukomeye cyane nk'umwami wa Karubaye none ibyo ngibyo byose yarabiretse yaje mu ishyamba ese azageza asaba no kuzageza ryari mudasubizwa Imana irasubiza cyane cyane wihangane nanjye namurare zose wari ufite ubu byararangiye neza nta kabura kugifite imbaraga n'inkeya ariko irazifite ku buzima butike yawe yagiye he butike nawe biriya byinshi n'ubundi nabonaga n'ubundi nawe yarahombye nawe n'ibicuruzwa n'ibindi byose gusa icyo nzi cyo nari narayisize yarahombye wasize yarahombye abantu se bazantu bagiye ntabwo baza ahubwo ntangajwe n'uburyo ngeze ntabwo na butike yari iri muri kereti nayo ureba ibibazo bya korona nayo yarahombye na kereti y'abantu nayo mfite urabona n'ibibazo by'ubukene nyine utiyambaje imana kuko muri iki gihe nta muntu ufite imbaraga zafashwe rero ni ukwiyambaza imana nsanze waje gusenga ariko nsanze waje ugunye biriya telefone ye hariya shapure hariya nta mbaraga ugifite zo gusenga imbaraga zirahari kuko umubiri hari igihe unanirwa kubera imana yari yamaye kubera ko kutumva
Imana niyo yaguhaye akaruhuko. Tubwire neza usobanura ikibazo cyawe. Wagize ubukene kuva ryari kugera ufata umwanzuro wo kuvuga uti reka njye mu butayu. Ubukene bwe ni bwinshi, urabona imyenda yancikiyeho, nturi kugira n'icyo wamarira, ariko urambaza amagambo. Ariko kuki abanyamakuru mugira amagambo menshi gusa atagira ibisubizo? Ubu nari nzi ko Imana incubije, nabuze nkabona agapantaro cyangwa nkabona agashati, none ubu ngubu ujuri nk'umunyamakuru gusa ku magambo. Basi ntago nakugurira imyenda mbere na mbere, nabaza basi nkaguha amafaranga ukajya nko kugura nk'ibiraha. Nabonye ibyo bizengurutse muri iki gice twagiye tunyuramo, ntago nk'amafaranga makeya ukajya kugura ibiraha ukabanza ukarya. Ariko basi tukaza kuganira ufite akabaraga. Naho iby'imyenda byo ntabizi ko wagiraga imyenda myinshi, nayo se barayisahuye? Basi urakoze. Amafaranga ninjye n'ayanjye cyangwa ndakugarurira? Oya, n'aya wayo ngayo yose firifuri, ubundi tuganire umenye ngo mukazi. Urakoze. Noneho twaganira. Imana irakoze, irasubiza. Iyo nizera ntabwo ari bayari. Irasubiza? Ngize n'imbaraga. Urumva imbaraga zitangiye kuza? Oya, ndayitunyagura n'ipantaro. Banza ujye kurya please. Banza ujye kurya no kugira ngo nizere neza ko ugomba kuza kuva mu butayu uno munsi. Ndabanza nkwambure ibintu byose ari gukoresha aha ngaha. Reka mbitware kugira ngo umenye neza. Ndaza kubikuzanira mu rugo aho usanzwe uba, kugira ngo mbanze menye neza ko iyi ni imbunda yanjye. Dore iramfashije, mbonye bitanu, ntari byiteguye. Urabona waba ari imbunda ugiye kujya urwanisha kuguti n'abandi bantu baza kuza kugusanga amahanga? Uru ni urugamba, uyireba ntayirebe. Uru ni urugamba rw'umubyeyi Bikira Mariya nyine. Ubu niyo nari ndi kuvuga, none nari namusabye n'ifunguro arahinduye. None ubu rero ntabwo nari n'ikigiriye akamaro. Umusore, reka twihute noneho tubwire neza, wenda ubonye amafaranga uraza kuza kujya. Niba na ngombwa n'ipantaro ndaza kuyaguha firifuri, n'ipantaro ndaza kuyaguha nta kibazo. Ariko utugane isengesho rya Dawuri mu ijuru, izajya ihagatira umwana wa mutagatifu Dawuri mu ijuru. Izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ritunguye duhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Amen. Nyagasani, urakoze kubwira ifunguro ubashije kuma, sinanagiteguye. Nahemi warimpaye, sinarinzi kanyibuka, ariko anyeretse ko ari inshuti nziza. Umuhe umugisha kandi umusubirize naho yakuye, kandi n'abandi bafite umutima wo gufasha abandi nabo ubukomeze ubahe imbaraga zo gufasha. Iyi si iri mu bibazo, iyi si iri mu magorwa, iyi si ya korona, iyi si y'agapfukamunwa, iyi si igoye cyane, iyi si kuyibaho biragoye. Ariko sinari niteguye ko ndi burye ubuzima bizanyumadatmanatatiko. Amen. Sa noneho tubwire ni icyo tunyuze aha ngaha muri iri shyamba? Ikintu cyatunyuze aha ngaha muri iri shyamba ni inzozi n'inanisa. Noneho nzirota nari ndi mu buzima mbona buri kugana ari buryo. Noneho ndota nsenga bikurwaho, kandi uharabura umunsi umwe kuburenga ndangize isengesho ryanjye. Ubonye isengesho ryawe? Tukuzi nk'umwami Karubaye. Wase uyu munsi umwami wahunze igihugu aba akiri umwami? Uyu munsi ntabwo wahunze igihugu, ahubwo uwo munsi wanitanze nkamara icyumweru ntariye, nitangira abantu basenga mu bintu byo gutwara ibirenze ubwami bwawe. Ni ukuvuga ngo uri gusengera abantu basubizwe iki? Ikintu cyo gusengera abantu basubizwe, turi mu bibazo bya korona bitandukanye, turi nko mu ntambara ikomeye kandi irenze n'iy'amasasu, kandi abantu bayikinisha birakabije, birakomeye, biranagoye, n'ubu buzima buragoye. Rero nafashe umwanzuro wo kujya gusengera kugira ngo ibi ngibi bikurweho.
uvuga ibintu bikurwaho mu by'ukuri ni iki uri gusengera abahanzi uri gusengera u Rwanda muri rusange tumenye ngo wahagurutse gusengera u Rwanda ni iki muri rusange uri gusengera iyihe munsi ni isi muri rusange iki kibazo cya corona kifashe isi yose ariko kigeze ku bantu kigera ku bantu bamwe kigakabye kandi mvuze inzozi njyewe na rose hari umuntu ushobora kuzigira business njyewe bikaba wenda ko nagumuye abantu cyangwa nabigishije ikibi ahubwo icyaruta ni uko najya gute nasengera bya bintu bibi bikavaho nta n'uwo bihungabanyije nta n'uwo byiciye ubuzima ariko hari ababaye babi mu buzima mu byo bakora kandi bitwaje igikorwa cyo kurwanya covid hari abagiye baba babi aho dukorera hari abambereye babi hari n'abamfashije guhomba mu bihombo nahuye nabyo abantu bagufashije guhomba mu bihombo nahuye nabyo ni ikintu gikomeye cyane nk'abo ngabo nk'abasengeye ku Mana hajya kubarwanya nabaye nkabo ahubwo nasenga Imana kuki ntasenga Imana ngo nsubizwe ko nahereye kera nizera Imana avuga ati kuki nasenga Imana ngo nsubize niyo mpamvu ibyo byose nabitaye kandi nzi ko n'Imana yatangiye kubikora abona nariye nabonye ifunguro nariye n'Imana yatangiye kubikora ubwo rero n'ibindi bizakunda kandi byashoboka bitewe no kwizera mfite hari ikintu uvuze neza ntigeze usobanura neza nk'uko ngo hari abantu bagufashije mu bihombo ni gute umuntu afasha undi mutwe ni ukuba wahombye akagufasha akagushyiramo inkunga cyangwa n'umuntu uguhombye uko bigaragara igihugu kirimo kibazo mu covid turabikunda tukanabishima ariko muri abo barwanyemo covid harimo n'ibisambo uravuze ngo mu bantu barwanya covid harimo ibisambo harimo n'ibisambo buriya mbega hari ukuntu umuntu ashobora kuvuga ibintu ntibyumvikane itegeko rya minisitiri avuga ati njyewe muzajye mugenda gutya muri iki cyumweru mugendemo gutya hakaba hari n'abandi bajya kubibyaza umusaruro kandi bitwaje kurwanya covid ibyo bintu ntabwo navuga ngo ni minisitiri wa batumye ntabwo navuga ngo ni perezida yatumye sinavuga ngo ni meya cyangwa gitifu sinavuga ngo ni hehe ariko cyane cyane inzego z'umutekano tuvuze nko ku nkeragutabara ibyo bintu abagenera nabo bazabibona ko hari amahoma abantu bagenda bakabibyaza umusaruro igihe abandi bari kurwanya covid hakaba hari n'umuntu uvuga ati turangana ubwo twangana rero ibintu nzabyitwaza navuge ko nta n'agapfukamunwa afite ni umufungo kandi wenda yaranakambaye uravuze ngo barahombejwe na bamwe mu nzego z'ibanze bibaho naguhaga urugero ni urugero bibaho naguhaga nk'urugero nk'ibishoboka urumva ibyo bintu wenda nka minisitiri abyumvishe nawe byamubabaza nk'umuntu uterana avuga ati njyewe ndi kurwanya kovide ndi kuvuga ati abanyarwanda babeho neza kandi n'abandi bajya guhohotera abandi bitwaje icya kintu nabuze nkawe nawe yajya ashyiramo akantu karengana uyu muturage kuko wa muntu atumye hari igihe agenda akakanika abandi yitwaje icyo ari cyo kandi akabarenganya bigapfa ubusa icyifuzo cyabwo cyaba ari ikihe icyifuzo cyane nyine hari ukuntu minisitiri yigeze kuvuga neza avuga guma mu rugo y'ubushize yagize aravuga ati nyamuneka hari n'abafungamutwe abo bantu mutakubita abaturage mutababaza abaturage nk'iryo jambo rimwe ryigeze kudukiza riguma mu rugo irangira ridukijije nawe rero najya ashyiraho itegeko avuga ati muri iri tegeko ariko ashyiraho n'akamwe ko kurenganura umuturage ibyo twabikunda cyane ntabwo mvuze ko ashyiraho kuturenganya ariko harimo benshi ese uko umunyarwanda yisanze kubera ko dufite ubuyobozi bwiza ndabyumva nubwo biciye ku ruhande bishobora kuba byarakubayeho wenda arahumizwa n'amwe mu nzego z'ibanze baba bari gukirinda mu bikorwa amategeko yo kwirinda covid kandi nabyo bagomba kubikora wenda bakaba barakoresheje uburenganzira bahabwa mu nyungu zabo bwite kubera iki waba utaratanze ikibazo ahubwo ukayoboka inzira y'ishyamba ugiye mu masengesho kano kanya
kano kanya ntabwo navuga na ministry umuganirize ibindi sinahura na president sinahura na mayor yewe kano kanya inzego si ubuyobozi bwacu buradukunda ni byiza ariko ngiye abona ninzi na abanyerundo uravuze ngo abanyerundo barakuzengereje mbe kubwo nakaciyemo bibaho ariko hariya nabo bagira igihe bakavuga ati abanyarwanda ikintu cyarenganyije kose kiranamuhombye ahantu bakavuga ati noneho hari abantu nabo aba bantu abantu nabo barebwe kuko twasanze ko bafite amarangamutima menshi yo kwikunda twasanze ko nta bantu bagomba kugira bagire nabo itegeko ribagenga ku muturage bibaha uburenganzira bwose ku muturage kuko bagera ku muturage akarimo abo barenganye nyine natwe dukora business urabizi ariko mana umunsi manzara ku bitentire kuko wazikuyemo zose byararangiye ubu ngubu ntabwo igishanga tentire byose byarahindutse anayo nsigaranye muyo naringiye niba ugifite umwanya niba ugifite umwanya mu butayu bwawe niba ugifite mu butayu bwawe nzahita njya kwiyogoshesha ubu ndayasigaranye ariko basi reka nkongere n'andi uzabasha kwiyogosheshamo ariko ugerageze uva ahangaho ngera usubira busanzwe ngira ngo handi andi mafaranga 5,000 ngira ngo ngayo amuzi kuza ku karibu ndetse kuzakuguramo ngereka nkomeze aya yose n'ayanjye njye kubwira abanyarwanda ko umwami Karoli ibintu byanze akayoboka iyi shyamba niba inzuki zitazakuriramo igihe mbona ndi zirimo zirahova hejuru yanjye nzabambwirire ni hejuru hari imana ikintu cyose ni kwizera imana kandi ntiduteshuke gusenga kuko gusenga ni byose nidusenga iyi covid izavaho kuko abadogiteri igihe bamaze bayirwanya nayo yarabananiye n'uyirwanya wese ukarwanya covid biragaragara ko bimaze igihe kinini byananiye tugana imana twese dusenga imana dupfukamira imana kandi byose biri gukunda iyi korona izavaho kuko ntawifuza kuba mu buzima bwa korona buratugoye murakoze cyane yes banyarwanda akazi umugani w'abahundi ntabwo byoroshye cyane umujama ahuye n'ibibazo bikomeye cyane ahitamo kugera ishyamba byatugoye cyane twagenze imisozi nk'uko mwabibonye neza ariko tumugezeho kandi tugana neza tugiye ibibazo yahuye na byo reka twizere neza ko umugani w'ukoze ati nzava mu ishyamba iminsi nihaye imaze kuri ngwasigamwe nihaye umunani uyu munsi irimo irarangira reka twizere neza ko ntitubona yanasubiye mu buzima busanzwe yavuye mu butayu bwiwe nk'uko abarimo ntabwo tugiye kumuvanamo kuko n'icyemezo yafashe kandivuga ngo umugabo yafashe icyemezo ntabwo agomba kugenda atakigezeho wenda tuzagira n'amahirwe ko twakongera kumureba ese ibyo yasengaga byagezweho ku kigero kingana gite ni special tv ni umukoresha reka kumenya ibintu special is refreshing your mind umusaruro igihe abandi bari kurwanya covid hakaba hari n'umuntu uvuga ati turangana ubwo twangana rero ibintu nzabyitwaza navuge ko nta n'agapfukamunwa afite ni umufungo kandi wenda yaranakambaye uravuze ngo barahombejwe na bamwe mu nzego z'ibanze bo bibaho naguhaga urugero ni urugero bibaho naguhaga nk'urugero nk'ibishoboka murumva ibyo bintu wenda nka minisitiri abyumvishe nawe byamubabaza nk'umuntu uterana avuga ati ngewe ndi kurwanya kovide ndi kuvuga ati abanyarwanda babeho neza kandi n'abandi bajya guhohotera abandi bitwaje icya kintu nabuze nkawe nawe yajya ashyiramo akantu karenganura umuturage kuko wa muntu atumye hariya agenda akakanika abandi yitwaje icyo ari cyo kandi akabarenganya bigapfa ubusa icyifuzo cyabwo cyaba ari ikihe icyifuzo cyane nyine hari ukuntu minisitiri yigeze kuvuga neza avuga guma mu rugo y'ubushize yagize aravuga ati nyamuneka hari n'abafungamutwe abo bantu mutakubita abaturage mutababaza abaturage nk'iryo jambo rimwe ryigeze kudukiza riguma mu rugo irangira ridukijije nawe rero najya ashyiraho itegeko abati muri iri tegeko ariko ashyiraho n'akamwe ko kurenganura umuturage ibyo twabikunda cyane ntabwo mvuze ko ashyiraho kuturenganya ariko harimo benshi
Ese uko umunyarwanda yisanze kubera ko dufite ubuyobozi bwiza ndabyumva nubwo bice ku ruhande bishobora ko byarakubaye wowe ndabahomezwa namwe mu nzego zibanze bari gukirinda mu bikorwa amategeko yo kwirinda covid kandi nabyo bagomba kubikorenda bagaba barakoresha uburenganzira bahabwa mu nyungu zabo bwite kubera iki waba utaratanze ikibazo ahubwo ukayoboka inzira y'ishyamba ugiye mu masengesho kano kanya ntabwo navuga na minisitiri umuganirize ibindi sinahura na perezida sinahura na meya yewe kano kanya inzego z'ubuyobozi bwacu buradukunda ni bwiza ariko njyewe abona ninzi naba abanyerondo uravuze ngo abanyerondo barakuzengereje mbega ubwo nakaciyemo bibaho ariko hariya nabo bagira igihe bakavuga ati abanyarwanda ikintu cyarenganyije ikosi kiranamuhombye ahantu hakavuga ati noneho hari abantu nabo aba bantu nabo barebwe kuko twasanze ko bafite amarangamutima menshi yo kwikunda hasanze ko nta bantu bagomba kugira bagire nabo itegeko ribagenga ku muturage bibaha uburenganzira bwose ku muturage kuko bagera ku muturage akarimo abo barenganya nyine natwe dukora business urabizi ariko mana umunsi umanza warakubita tentire kuko wazikuyemo zose byararangiye ubu ngubu ntabwo gishinga tentire ibintu byose byarahindutse anayo nsigaranye muyo nari ngiye niba ugifite umwanya mu butayu bwawe nzahita njya kwiyogoshesha ubu ndayasigaranye ariko urakoze cyane reka nkongere n'andi uzabasha kwiyogosheshamo ariko ugerageze uva ahangaho ngera usubire mu buzima busanzwe ngira ngo andi mafaranga 5,000 ngira ngo ngayo ntuziguze kuko ari ngombwa kuzikora kuyaguramo aya yose ni ayanjye njye kubwira abanyarwanda ko umwami Karora ibintu byanze akayoboka iy'ishyamba niba inzuki zitazakuriramo igihe mbona ndi zirimo zirahova hejuru yanjye nzabambwirire ni hejuru hari imana ibintu byose ni kwizera imana kandi ntiduteshuke gusenga kuko gusenga ni byose nidusenga iyi covid izavaho kuko abadogiteri igihe bamaze bayirwanya nayo yarabananiye n'uyirwanya wese ukarwanya covid biragaragara ko bimaze igihe kinini byananiye tugana imana twese dusenga imana dupfukamira imana kandi byose biri gukunda iyi korona izavaho kuko ntawifuza kuba mu buzima bwa korona buratuvuye murakoze cyane yesi banyarwandakazi umugani wabaho undi ntabwo byoroshye cyane umujyambwe ahuye n'ibibazo bikomeye cyane ahitamo kugera ishyamba byatugoye cyane twagenze imisozi nk'uko mwabibonye neza ariko tumugezeho kandi tugana neza tuvuye ibibazo yahuye nabyo reka twizere neza ko umugani w'uko nzi ati nzava mu ishyamba iminsi nihaye imaze kurindwa hasigamwe nihaye 8 uyu munsi irimo irarangira reka twizere neza ko ntitubona yanasubiye mu buzima busanzwe yavuye mu butayu bwiwe nk'uko abirimo ntabwo tugiye kumuvanamo kuko n'icyemezo yafashe kandi uvuga ngo umugabo yafashe icyemezo ntabwo agomba kugenda atakigezeho wenda tuzagira n'amahirwe kuko twakongera kumureba ese ibyo yasengeraga byagezweho ku kigero kingana gite ni special tv ni umukoresha reka kumenya ibintu special is refreshing your mind umusaruro igihe abandi bari kurwanya covid akaba ari n'umuntu uvuga ati turangana ubwo twangana rero ibintu nzabyitwaza navuge ko nta n'agapfukamunwa afite ni mufunga kandi wenda yaranakambaye uravuze ngo barahombejwe na bamwe mu nzego z'ibanze bibaho naguhaga urugero ni urugero bibaho naguhaga nk'urugero nk'ibishoboka murumva ibyo bintu wenda nka minisitiri abyumvishe nawe byamubabaza nk'umuntu uterana avuga ati njyewe ndi kurwanya covid ndi kuvuga ati abanyarwanda babeho neza kandi n'abandi bajya guhohotera abandi bitwaje icya kintu nabuze nkawe nawe yajya ashyiramo akantu karenganura umuturage kuko wa muntu atumye hariya agenda akakanika abandi yitwaje icyo ari cyo kandi akabarenganya bigapfa ubusa icyifuzo cyabwo cyaba ari iki icyifuzo cyane nyine hari ukuntu minisitiri yigeze kuvuga neza avuga guma mu rugo y'ubushize yagize aravuga ati nyamuneka hari n'abafungamutwe
abantu mutakubita abaturage mutababaza abaturage iryo jambo rimwe ryigeze kudukiza riguma mu rugo irangira ridukijije nawe rero najya ashyiraho itegeko aba ati muri iri tegeko ariko ashyiraho n'akamwe ko kurenganura umuturage ibyo twabikunda cyane ntabwo mvuze ko ashyiraho kuturenganya ariko harimo benshi ese uko ku munyarwanda yisanze kubera ko dufite ubuyobozi bwiza ndabyumva nubwo abice ku ruhande bishobora kuba byarakubayeho wowe ndabahumizwa namwe mu nzego z'ibanze bari gukirinda mu bikorwa amategeko yo kwirinda covid kandi nabyo bagomba kubikorana bakaba barakoresha uburenganzira bahabwa mu nyungu zabo bwite kubera iki waba utaratanze ikibazo ahubwo ukayoboka inzira y'ishyamba ugiye mu masengesho kano kanya ntabwo navuga na minisitiri umuganirize ibindi sinahura na perezida sinahura na meya yewe kano kanya inzego z'ubuyobozi bwacu buradukunda ni byiza ariko njyewe aho nanenze naba abanyerondo uravuze ngo abanyerondo barakuzengereje mbega ubwo nakaciyemo bibaho ariko hariya nabo bagira igihe bakavuga ati abanyarwanda ikintu cyarenganyije posi kiranamuhombye ahantu hakavuga ati noneho hari abantu nabo aba bantu nabo barebwe kuko twasanze ko bafite amarangamutima menshi yo kwikunda twasanze ko nta bantu bagomba kugira bagire nabo itegeko ribagenga ku muturage bibaha uburenganzira bwose ku muturage kuko bagera ku muturage akarimo abo barenganya nyine natwe dukora bizinesi urabizi ariko mwana umunsi manza arakubita tentire kuko wazikuyemo zose byararangiye ubu ngubu ntabwo igishanga tentire ibintu byose byarahindutse anayo nsigaranye muyo nari ngiye niba ugifite umwanya mu butayu bwawe nzahita njya kwiyogoshesha ubu ndayasigaranye ariko urakoze cyane reka nkongere n'andi uzabasha kwiyogosheshamo ariko ugerageze uva ahangaho ngera usubire mu buzima busanzwe ngira ngo andi mafaranga 5,000 kugira ngo ngayo amuze kuza ko ari genda gusukura kuguramo ibyo ngibyo ngereka nkomeze aya yose ni ayanjye njye kubwira abanyarwanda ko umwami Karora ibintu byanze akayoboka iy'ishyamba niba inzuki zitazakuriramo igihe mbona ndi zirimo zirahova hejuru yanjye nzabambwirire ni hejuru hari imana ikintu cyose ni kwizera imana kandi ntiduteshuke gusenga kuko gusenga ni byose nidusenga iyi covid izavaho kuko abadogiteri igihe bamaze bayirwanya nayo yarabananiye n'uyirwanya wese ukarwanya covid biragaragara ko bimaze igihe kinini byananiye tugana imana twese dusenga imana dupfukamira imana kandi byose biri gukunda iyi korona izavaho kuko ntawifuza kuba mu buzima bwa korona buratugoye murakoze cyane yes banyarwanda akazi umugani wawundi ntabwo byoroshye cyane umujyambere n'ibibazo bikomeye cyane ahitamo kugera ishyamba byatugoye cyane twagenze imisozi nk'uko mwabibonye neza ariko tumugezeho kandi tugana neza tubwiye ibibazo yahuye nabyo reka twizere neza ko umugani w'uko nzi ati nzava mu ishyamba iminsi nihaye imaze kuri ngwasiga mwe nihaye 8 uyu munsi irimo irarangira reka twizere neza ko ntitubona yanasubiye mu buzima busanzwe yavuye mu butayu bwiwe nk'uko abarimo ntabwo tugiye kumuvanamo kuko n'icyemezo yafashe kandi ngo umugabo yafashe icyemezo ntabwo agomba kugenda atakigezeho wenda tuzagira n'amahirwe ko twakongera kumureba ese ibyo yasengeraga byagezweho ku kigero kingana gite ni special to you mukoresha reka kumenya ibintu special is refreshing your mind umusaruro igihe abandi bari kurwanya covid akaba ari niwe umuntu uvuga ati turangana ubwo twangana rero ibintu nzabyitwaza navuge ko nta n'agapfukamunwa afite ni umufungo kandi wenda yaranakambaye uravuze ngo barahombejwe na bamwe mu nzego z'ibanze bibaho naguhaga urugero ni urugero bibaho naguhaga nk'urugero nk'ibishoboka urumva ibyo bintu wenda nka minisitiri abyumvishe nawe byamubabaza nk'umuntu uterana avuga ati njyewe ndi kurwanya covid ndi kuvuga ati abanyarwanda babeho neza kandi n'abandi bajya guhohotera abandi bitwaje cya kintu
nabuze nkawe nawe yajya ashyiramo akantu karengana uwo muturage kuko wa muntu atumye yagenda akakanika abandi yitwaje icyari cyo kandi akabarenganya bigapfa ubusa. Icyifuzo cyabwo cyaba ari iki? Icyifuzo cyanjye nyine hari ukuntu minisitiri yigeze kuvuga neza avuga guma mu rugo y'ubushize yagize aravuga ati nyamuneka hari ntabafungamutwe abo bantu mutakubita abaturage mutababaza abaturage n'iryo jambo rimwe ryigeze kudukiza riguma mu rugo irangira ridukijije nawe rero najya ashyiraho itegeko aba ati muri iri tegeko ariko ashyiraho n'akamwe ko kurenganura umuturage twabikunda cyane ntabwo mvuze ko ashyiraho kuturenganya ariko harimo benshi uko ku munyarwanda yisanze kubera ko dufite ubuyobozi bwiza ndabyumva nubwo biciye ku ruhande bishobora kuba byarakubayeho wowe ndarahumizwa namwe mu nzego z'ibanze bari gukirinda mu bikorwa amategeko yo kwirinda covid kandi nabyo bagomba kubikora nda bagahora akoresheje uburenganzira bahabwa mu nyungu zabo bwite kubera iki waba utaratanze ikibazo ahubwo ukayoboka inzira y'ishyamba ugiye mu masengesho kano kanya ntabwo navuga na minisitiri umuganirize ibindi sinahura na perezida sinahura na meya yewe kano kanya inzego z'ubuyobozi bwacu buradukunda ni bwiza ariko njyewe aho nanenze ni aba banyerondo ntabwo ari leta uravuze ngo abanyerondo barakuzengereje mbega ubwo nakaciyemo bibaho ariko hariya nabo bagira igihe bakavuga ati abanyarwanda ikintu cyarenganyije hose kiranamuhombye ahantu hakavuga ati noneho hari abantu nabo aba bantu nabo barebwe kuko twasanze ko bafite amarangamutima menshi yo kwikunda hasanze ko nta bantu bagomba kugira bagire nabo itegeko ribagenga ku muturage bibaha uburenganzira bwose ku muturage kuko bagera ku muturage akarimo abo barenganye nyine nkatwe dukora bizinesi urabizi ariko mwana umunsi umanza warakubita tentire kuko wazi ko ibibazo byose byararangiye ubu ngubu ntabwo gishyirwa na tentire ibintu byose byarahindutse rero anayo nsigaranye muyo naringiye niba ugifite umwanya mu butayu bwawe nzahita njya kwiyogoshesha ubu ndayasigaranye ariko urakoze cyane reka nkongere n'andi uzabasha kwiyogosheshamo ariko ugerageze uva ahangaha wongere usubire mu buzima busanzwe ngira ngo andi mafaranga 500 ngira ngo ngayo amuziguze kuko ari genda gusukura kuyaguramo ibyo ngibyo ngereka nkomeze aya yose ni ayanjye njye kubwira abanyarwanda ko umwami karora ibintu byanze akayoboka iy'ishyamba niba inzuki zitazakuriramo igihe mbona ndi zirimo zirahova hejuru yanjye nzabambwirire ni hejuru hari imana ikintu cyose ni kwizera imana kandi ntiduteshuke gusenga kuko gusenga ni byose nidusenga iyi covid izavaho kuko abadogiteri igihe bamaze bayirwanya nayo yarabananiye n'uyirwanya wese ukarwanya covid biragaragara ko bimaze igihe kinini byananiye tugana imana twese dusenga imana dupfukamira imana kandi byose biri gukunda iyi korona izavaho kuko ntawifuza kuba mu buzima bwa korona buratuvuye murakoze cyane yes banyarwanda akazi umugani wa wawundi ntabwo byoroshye cyane umujyambwe ahuye n'ibibazo bikomeye cyane ahitamo kugera ishyamba byatugoye cyane twagenze imisozi nk'uko mwabibonye neza ariko tumwizeho kandi tugane neza tuvuge ibibazo yahuye nabyo reka twizere neza ko umugani w'uko nzi ati nzava mu ishyamba iminsi nihaye imaze kurindwa sigamwe nihaye umunani uyu munsi irimo irarangira reka twizere neza ko ntitubona yanasubiye mu buzima busanzwe yavuye mu butayu bwiwe nk'uko abarimo ntabwo tugiye kumuvanamo kuko n'icyemezo yafashe kandi uvuga ngo umugabo yafashe icyemezo ntabwo agomba kugenda atakigezeho wenda tuzagira n'amahirwe kuko twakongera tujya kumureba ese ibyo yasengeraga byagezweho ku kigero kingana gite ni special tv ni umukoresha reka kumenya ibintu special is refreshing your mind umusaruro igihe abandi bari kurwanya covid hakaba hari n'umuntu uvuga ati turangana ubwo twangana rero ibintu nzabyitwaza navuge ko nta n'agapfukamunwa afite ni umufungo kandi wenda yari anakambaye uravuze ngo barahombejwe na bamwe mu nzego z'ibanze